Reka mbasoze kandi mbifurize kugira ibihe byiza n'abayikaze muri episode ya nyuma y'inkuru y'urukundo rwa Brigitte na Sam. Ubwo duherukana Bima ari mu byishimo byinshi byo kubona Brigitte amusanze muri hoteli. Icyatarazi ni uko kari agatego Brigitte na Sam bari bamuteze, agatego kandi atari bupfe kwikuramo gutyo gusa. Nitwa Alpha Sam nk'uko bisanzwe. Reka ngushimire iyo twabanye kuva kuri episode ya mbere muri season ya mbere y'inkuru y'urukundo rwa Brigitte na Sam. Ukaba ugeje kuri ino episode ya nyuma, nkubwira ni warakoze cyane. Reka dukurikire finali y'ino nkuru twumve ukuntu yarangiye. Nta kintu umukobwa nako umugore w'abandi Brigitte yakoze, yabanje kwereka umusore Bima yuko uwo mugoroba ari uwabo rwose nta kibazo. Maze Bima nawe ajya atangira kwata ku mugore w'abandi ashaka kumukorakora bya hato na hato. Ugakimukoze ikiganza cya mbere, Brigitte yahise akora kuri telefone yohereza Sam message amubwira ati banguka sheri. Ako kanya Sam ahita asohoka mu modoka nk'iyagatera, yinjira muri hoteli kibonamo amaguru. Ageze ku muryango, Brigitte yamubwiye baraba barimo. Yafunguye urugi yihuse cyane, ibyo yiboneye n'amaso ye byahise bituma agwa igihumure. Uratekereza Sam ari iki yabonye cyatumye ahita agwa igihumure? Nta kindi yabonye, yasanze Bima yambaye ubusa buriburi, arimo kugerageza gukuramo imyenda Brigitte. Brigitte nawe arimo gusakuza cyane atabaza, yabuze uwamutabara. Nta kindi Sam yakoze, yahise akuramo umukandara yari yambaye, nuko afata telefone ye atangira kumufata amashusho anamubwira ati wowe urimo urashaka kumfatira umugore ku ngufu. Umutipe ati funga iyo kamera Papa Jackson, ahangaha se ni iwawe unsanze? Umugore wawe se n'umwana? Wenda ngo namushutse. Hoteli kandi ni iy'abantu bakuru, nta mwana uyizamo. Bikomeza kumfata iyo video bitaza kuba bibi. Ubwo Sam wari wamaze no kurakara atari kuzi ko mutagira n'isoni. Uratekereza se ibi ngibi byarangirira ahangaha nta n'isoni? Wowe urifata ukanzanira umugore muri bino byumba byanyu mukoreramo amabi, warangiza ugashaka no kumufata ku ngufu? Ubwo Brigitte kandi ni kubwoba bwari bwose, ibyo bitaga imikino byahindutse intambara. Bima no kwihagararaho yari arimo kurwana no kwiyambika kuko yari yambaye ubusa buriburi, ariko afite urusaku rwinshi ngo bamufashe bareke gukomeza kumufata amashusho. Nta kindi Sam yakoze, yamujugunye imyenda ye y'imbere gusa aramubwira ati hisha ubwo busa bwawe se nyine, ubundi uzi hano usobanurira abantu bose bazareba ino video ukuntu upfubura abagore b'abandi. Nyagasani Bima ati ariko si wa mugabo we, hari umugore wawe unsanzeho? Shyira hasi iyo telefone yawe uri kumfatisha video cyangwa se turwane birangire tumenaguranye. Sam atari kuzi kusetsa, urumva se ufite imbaraga zingana gute ku buryo warwana nanjye ukarwanya n'abazareba ino video? Ahubwo ndi wowe nakorohamo, ubundi nkemera inzira y'imishyikirano. Nuko maze ubwo Bima ati none se ubundi ko umugore wawe ntacyo nari nakamugize, uranyifuzaho iki wa mugabo we? Sam ati cya mbere nifuza ni uko nshaka ko iyo ngeso yawe yo kwinjira abagore b'abandi wayivaho. Urayivaho ku neza cyangwa se ku nabi? Kuko uko byagenda kose ino video izagera ku bantu benshi cyane bo muri ino si bameze nkawe, kuko nahita nyishyira ku karubanda. Nuko Bima ati oya, ntabwo ibyo bintu rwose wabikora Papa Jackson, wenda wansaba yandi mande, ariko ibyo byo rwose ndakurahiye waba unyangirije ubuzima. Kandi rega twese turi abantu, niba umugore wawe naramukunze ntabwo nigeze musange wawe mu cyumba cyawe. Twabiganiriyeho birangira yemeye kuza hano muri hoteli. Turi bakuru rero, numvaga nta zindi ngaruka wenda niteze muri bino bintu. Brigitte ubwo ari wegereye aho Bima yari yicaye ati none se kwansabye kuza kugusuhuza gusa kubera yuko ari bwo wari ukiva hanze tutari duherukanye? Ibyo gushaka kumfatirana no gushaka kumfata ku ngufu byo byajemo gute? Bima ati umbabarire nyine, ariko nawe wari wananiye rwose wanze kumva icyifuzo cyanjye kandi wanayibonaga yuko nkwifuza. Ubwo se rate Papa Jackson, kwa bagabo twese ako kageso tukagira, ishyire mu cyimbo cyanjye umbwire iyo uza kuba uri nkanjye wari gukora iki koko mu by'ukuri? Sam atari kuzi ko kwitiranya abantu bose bamaze kuba indwara. Abagabo bose se ni kimwe gute? Ubungubu ngiye muri hehe nawe? Uratekereza amafuti nk'aya ngangiye nayakora? Mwagiye mushaka abagore banyu mukareka kwirirwa mudusenyera ingo? Bima ati okay, n'ubundi byabaye hanyuma urifuza iki? Sam ati icya mbere rero nifuza wacyumvishe, nashaka kuva hano wihariye ikintu cyo kwinjira mu ngo z'abandi. Hanyuma ariko amande y'amafaranga angana n'inkwano nakuye umugore wanjye warushatse gufata ku ngufu nayo ugomba kuyama. Bima ati ngo amafaranga y'inkwano watanze w'umugore wawe?
Sam ati cyane nyine erega ubu ngo wamuteye nihungabana ubwo se mugejeje mu rugo namukoraho akibuka ibyo warugiye kumukorera urumva yabakimaye ibihe byiza Bima ati hanyuma se amafaranga amutanze hinkwano angana ati Sam ati ni miliyoni 2 ihumura nagari menshi gira vuba nyabone kuri no nimero ya konta ahubwo yanjye mbere yuko tuva hano cyangwa si video mite nyisakaza isi yose yibone weho hita mutu nuko Bima nubwo wabwisha ati okay nta kibazo rekanya shyire kuri konta ariko iyo video wito yisiba ubwo Sam ati cyane leta nyisiba kubera yuko ino video mfite ubwayo ngiye kukurega nkakurega gushaka kumfatira umugore ku ngufu ribu yagufungada wowe ushaka gufata umugore wabandi ku ngufu nako niyo yaba ari uwawe sibivuze ngo nuwabandi gusa niyo yaba ari uwawe bagufunga Bima ati urushye umutsi ariko Papa Jackson urifuza se ko bamfunga ngo wunguke iki reka ayo mafaranga nyaguhe reke gukomeza kuremereza ibintu Brigitte ati erega nanjye ndashaka yuko uburenganzira bwanjye bwubahirizwa hanyuma se nikangaye nagusabye kumvira mu buzima Bima ukanga ni inshuro zingaye nagusabye kureka gukomeza kwinjira mu buzima bwanjye ukananira waruyebe wese yuko mfite umugabo n'abana ari narabikubwiye nuko Bima ata amafaranga ari kumwanya ati nayoreje kuri konti rwose mwamaye ibintu ndumva mwabyoroshye ubwo samatikari kose se n'ikindi giye kandi nkuyamye ku mugore wanjye iyi video kandi nta nubwo nyikisibye nzayisiba igihe utazaba ugikuruka ku mugore wanjye Bima ati ino video ni nibeshya nkayibona hanze rwose Papa Jackson umenye yuko nzakwica nkuhaye amafaranga menshi samati uri kuntera ubwoba se nawe nzongere nkubone ku mugore wanjye ako kanya samafata akaboko Brigitte bahita basohoka mu cyumba cya hoteli ubwo bihuse cyane binjira mu modoka bahita bitahira kuri miliyoni zabo ebyiri bakore mu minota mike cyane rwose tarenze icumi mu nzira bagenda Sam agenda abwira Brigitte ati nizere yuko utazongera kumbwira yuko uriya musore yagutesheje umutwe ubu ngubu arahita akuzinukwa uko byagenda kose Brigitte ati uriya we ntago umuzi wasanga azana bikora ameze nk'umusazi Sam ati niyongera nzamuhana bikomeye cyane ngiye rero ku mugore wanjye nakora n'ikintu kibi ubwo Brigitte ati ariko se waje guhinduka ute shushu uziko ntari nzi yuko umfuhira bene kano kageni Sam ati ubwo se ntagufuhira urumva naba nkukunda koko hani impamvu nkufuhira nuko nkukunda nawe kandi urabizi no kuva kera tukiri ku ishuri nangaga kuba nakubonana n'abandi batipe ariko kubera yuko najyaga mvuga nyine nariturizaga nkacicika nyine nkapfiramo Brigitte ati wari kukubonera kure rero yari kugira ngo ntago wabaga unanyitayeho pe kubera yuko iteka ni njye wabaga kugushotora byibuze ngo ndebe yuko wakwisanga mu bandi ureke kwihigunga kumbi nawe muri wowe indani byabaga birimo birakurwaniramo Sam ati byihorere shaswi we ntago ubizi mu byukuri sinzi uko ubu ngubu mba meze iyo naza kuba nkufite mu buzima bwanjye warakoze kuza mu buzima bwanjye kubera yuko wahinduye byinshi mu ntekerezo zanjye nubwo nagukundaga ariko naranagutinyaga cyane Brigitte nibazaga niba koko ngiyewe nzisanga mu rukundo nk'abandi kuko nago nari mfite aho nzamenera pe ndwinjiramo icyambere nagiraga isoni no kwitinya ikindi kandi rwose ukwiriye kumenya yuko nakuriye mu buzima bumeze nk'ubwamfungiranaga weho rero waje uhindura byose ndagushimira ko wambereye urufunguzo rw'ibyishimo ukemera kwihanganira ubuswa bwanjye nari mfite mu rukundo kubera yuko iyo utaza kumfasha gusobanukirwa byose nta na kimwe ubu ngubu nari kuba niyiziye iyo uza kuba kandi nk'abakobwa b'iki gihe wari kuzajya uruse ku buswa bwanjye nari mfite muri icyo gihe aho ntari nzi no kuba nahobera n'umuntu cyangwa se no kuba namusoma ubwo Brigitte yese turi karaseka arangije ati winyibutsa se nyine swi gusa ariko icyiza nuko byose waje kubisobanukirwa ikiruta ibindi byose nuko wampaye n'umwana ubu ngubu ndi mubyeyi ufite urubyaro nk'abandi warakoze cyane rero kuza mu buzima bwanjye nawe sheri nanjye ntago nzigera rwose nibagirwa ukuntu wemeye kunkunda uko ndi ukankunda nta kintu ugendeyeho mbese ntago nshobora kuba nasobanukirwa uburyo nakubwira ibyishimo nagize umunsi winjiraga mu buzima bwanjye tuvuze ibyacu bwanakwira bugacya shushu
ubwo Sam ati okay ahubwo se nigeze nkubwira shushu Brigitte ati buretse ikindi kiganiro aza kukimbwira tugeze mu nzu n'ubundi ndabona tugeze mu rugo ubwo bahise bavuza amahoni rwose aza gufungura kuri protaye Sam yinjiza imodoka mu gipangu ubundi basohoka imodoka binjira mu nzu tugarutse kuri King Slay mu rugo aho akodesha ubwo yararimo kwitonganya aho yarari muri sala ahagaze avugira hejuru ati ariko se kuki rubanda mutajya munyurwa kuko ubu ngubu hari uko ntagize ndagusabye nsokira mu nzu utaza gutuma ndakara nkakora rwose n'ibidakorwa wa mukobwa we nuko umukobwa tutaramenya neza uburi mu cyumba ahita asubiza King Slay ati ariko se uranjyana hehe ushobora no kuba nteye ndarega nakubwiye ngo dukoreshe agakingiriza uranga rero nanjye naho njya rwose King Slay atari ko se akasaha kumirora wewe waje unyaka icumbi mu ijoro mugirira nimwenda arigwa rwose ndagucumbikira ibyo ntibyarangiriye aho ngaho niho amaya gahenge wakomeje kunchotora no kunyiyenza ese wumvaga ngiye nari umuntu hanyuma icyo washakaga ntiwakibonye se urangira iki gutaha iwawe umukobwa araturika araseka atubwo se uri njye wataho ujya hehe usize umugabo uguteye inda naho njya rwose nushaka kunyice pe sinshobora no gushingura ikirenge cyanjye rwose ngo ndava muri ino nzu King Slay ati none se urifuza iki Cynthia we uranze ko kubaye iciro ry'imigani mu bantu kubera umutima mubi wawe nyagasani kumbi ni Cynthia wararanye na King Slay ubwo Cynthia ahita asohoka mu cyumba yambaye akayisuyime mu mabere gusa akaza muri saro abwira King Slay ati rero wikwiri kugerageza kumbwira ngo ninsoke muri ino nzu aka kanya nyakira nk'umugore wawe kubera yuko nkurikije ukuntu ndimo ndiyumva ndumva wagira ngo ndatwite pe rero naho najya nsize papa w'imfura yanjye nyagasani umukobwa atahubwo nkurikije uko numvisha ubimbwira nijoro genda kwa Brigitte ubwire Sama guhe Brian umwana wawe w'imfura umuzane mbe murera mu gihe tugitegereje kwakira ubuheta ikaba n'imfura yanjye nyagasani ubwo King Slay yahise atuzamo abaza Cynthia ati none se Cynthia urakomeje koko Cynthia ati nakomeza se ndakomeje rwose cyane reka dufatanye twubake urugo nubwo nta rukundo rwigeze ruba hagati yacu rwose ariko uko tuzarushaho kubana neza n'urukundo ruzagenda rose sinumva n'abare barufite n'ubundi batamarana kabiri King Slay ati ibi bintu subwo ngubwo urumva byamara kangahe koko Cynthia Cynthia ati nitubishaka tukemera kubana uko turi byose tukabishakana dufatanyije ikindi kandi tugashyira hamwe bizagenda neza nuko King Slay ati none se bizagenda bite kugira ngo Brian wanjye azakwiyumvemo nka mama we erega zi yuko Brigitte ari we mama we ikindi kandi nibumva yuko ari we ugiye kumurera bashobora kutamuma pe abantu bose bakoze nk'umuntu mubi cyane ugira umutima mubi Cynthia atari ku bundi kubera icyo abantu bamfata gutyo erega ndi mukuru nanjye nashakaga kubaka umuryango niyo mpamvu niyemeje rero kukubera umugore mwiza nkahinduka ibyo urukundo nakundaga Sam ndashaka kubyirengagiza ahubwo mite ndugukunda weho nirebera ibiri imbere yacu ngiye nawe kandi King Slay ndagusezeranya yuko nazigira nkubera ngiye nka Abigail pe nzakubera umugore mwiza utazagusigaho rukomeye uko King Slay nawe ati urabizi yuko bigoye yuko nahita nkwizera rwose Cynthia subizi Cynthia erega wanditse amateka mabi mu bantu ni ukuri ukwiye guhinduka kandi birashoboka ubwo Cynthia ati cyane rwose birashoboka nanjye erega ntabwo nifuza gukomeza kuba iciro ry'imigani mu bantu rero ndimo ndifuza yuko wamfata ukankira ku murongo twembi tugafatanya kubaka urugo kandi twabigeraho nk'uko Sam umushuti wawe ndetse na Brigitte wahoze ari inshuti yanjye babigezeho King Slay ati wa mugani se hari umukobwa umwe mwarushaga Brigitte imico mibi muri kiriya kigo cyacu twigagamo si yanicuruzaga si nubwo mwabanaga hari ubwo wari ubizi Cynthia ati oya nabyo nari nzi pe King Slay ati none se ntabwo ubona yuko yahindutse nawe rero wahinduka maze tugahera kuri dukeya dufite byose rega birashoboka ikibazo ubwo ndimo kwibaza ese birashoboka yuko Sam na Brigitte baraza kuma umwana wanjye Cynthia ati si umwana wawe se kubera iki bataza kumuguha Sam mbwiye se yuko Sam wabimubwiyeho King Slay ati yego nabimubwiyeho
ambwira yuko agiye kubiganiraho n'umugore we Brigitte gukubura ni nk'aho ari mama w'uriya mwana, hanyuma akaza kumpa igisubizo. Cynthia ati n'ukuri pe, niba mpuguha nzamurera neza nka mama we. King Sarebwa bwahita arakara ati ngo nka mama we? Mama we se yaramureze ko yahisemo kumujugunya? Gusa ariko niba ari ibihano by'Imana abirimo kabisa, ntago wata umwana w'uruhinja kuriya ngo bikugwa amahoro. Ubwo Cynthia ati ngo iki byamugendekeye gute se Abigail? Kingsley ati umukobwa ubu ngubu ari muri Karayesi Ndera mu kigo kivura abarwayi bo mu mutwe. Cynthia ati oya we, birashoboka se? Kingsley ati cyane rwose, ni nanjye wamwijyaniyeyo kuko twahuye yarahindanye yambaye ubuntu bwa nta kigenda nakwita nk'ubusa. Uriya mukobwa yarambabaje cyane, yatumye nanga igitsina gore mwese aho muva mukagera, kuko nabonye isaha ku isaha muhinduka mugasiga abantu. Ibaze ariko noneho umuntu wifata agaturuhinja akirusohora mu nda ataranarwonsa habe na rimwe, abantu ntibagira n'umutima pe, wagira ngo ahari ni inyamaswa. Kubera yuko ntago njya mbyumvisha ngo mbishobore pe. Cynthia ati none se koko ubu ngubu arindira? Kingsley ati arindira rwose, bari kumwitaho. Nta kindi cyabaye, umukobwa yari iruhukije arangije ati Kingsley, ubuzima ni ubusa koko. Ngo gukunda n'ukundwe. Uko tugarutse kwa Sam na Brigitte, Sam barimo kuganiriza Brigitte ukuntu Kingsley yabasabye yuko bamuha umwana we bari bamaze iminsi barimo bararira witwa Brian. Brigitte atari ko seswi, uriya mwana nubwo ari wa Kingsley ntabwo byakoroho yuko namwonyeje regari nk'aho ari umwana wanjye, njye ndumva rwose ntamutanga pe. Ndi mutima ariko kangibutsa yuko ngiye kubyara kandi kana, ahita numva nta kibazo kazeta gasimbura uriya Brian. Sam ati ciciko ngaho se shushu, ya nkuru wambwira gasuza kumbwira yaba ari ukutwite? Brigitte ati cyane rwose shiri, none umva mudu nyikubwiriyemo pe. Sha nyine ndatwite Sheri, ubu ngubu ni ukuba twitegura agashiki ka ASAP. Ubwo Sam araseka cyane ati wisuka agira agakobwa se kandi? Brigitte ati cyane, urumva se Imana itagomba kuduha agakobwa kazajya gakina na ASAP? Sam ati mbega inkuru nziza umbwiye we, ahubwo ni ukuyiseleburira pe. None se nyine Sheri, urumva atari byo? Kingsley tugomba kumuha umwana we pe, gusa ariko ntabwo bikoro yuko natwe ari uwacu, tuzajya tubasura tumube hafi kubera yuko uriya mwana aragukunda cyane, yari amaze no kugira ngo uri mama we. Brigitte ati cyane, erega ibera zi ni ryanjye gusa, nyina se ntuzi yuko ategeze amwonsa? Brigitte ati ahubwo tukiri kuvuga kuri nyina Sheri, uzi yuko mperutse kumva abantu bavuga yuko ngo Abigail yasaze yirirwa atoragura amashashi ku gasozi? Sam ati ariko abantu bagira amagambo. Ubwo sibyo ngibyo, nibande babivuze? Baramubonye se? Brigitte ati aha, nyamara nakavugirwa ubusa imusozi Sheri, uriya mugore yari inkora amahano, ngiye rwose sibyantungura pe. Umuntu wikuramo uruhinja agahita narusiga atanarufubitse basi, uzi ko naho byari bitandukaniye no kumwica? Simwambwiye ngo mwasanze akana kari gutitira imbeho yenda kukica? Sam ati ceceka sha Sheri, winyibutsa rwose ukuntu Kingsley yabimbwiraga ameza arimo adagadwa. Brigitte ati iyo ngero niyo mpamvu nyamukuru ishobora no kumukoraho, kubyara umwana ukamujugunya koko? Sam ati ariko se koko byaba ari ukora Abigail yaba yarasaze? Brigitte ati uze kubibazaho umushuti wawe Kingsley wumve, wasanga hari icyo yababiziho. Sam ati nibyo ndaza kumubaza. Hanyuma se Sheri, wabyemeye mubwira se kuza gutwara Brian? Brigitte ati nta kibazo, ariko rero nashaka kumenya ubundi azamurera gute wenyine kandi nawe abyuka ajya gushakisha imibereho? Bakiri kubitekerezaho bagiye kumva bumva Roza umukozi wabo araje arababwira ati mabuja, hari abantu bari kubashaka, mbahe karibu baze hano muri salo. Nuko Sam ati yego, babwire binjire. Ako kanya Sam na Brigitte bagiye kubona babona Kingsley na Cynthia binjiye bafatanye agatoki ku kandi rwose nk'abantu bari mu rukundo rushyushye. Nuko abandi birabacanga bibaza niba ibyo bari kubonesha amaso yabo byaba ari byo koko, maze Sam ati King, kuva ryari siwe na Cynthia atarakomeza? Cynthia ahita apfukama hasi imbere yabo bose abikubita imbere arimo kurira cyane,
abasaba imbabazi rwose z'ibyabakoreye byose kuva mu itangiriro rya byose. Nta kindi cyabaye ubwo Sam, Brigitte, Kingsley na Cynthia ubwe bose baraturitse bararira, nuko basoje Cynthia baramubabaranize rwose Kingsley afata n'ijambo arabashimira uburyo babanye neza mu gihe cy'ubugimbi. Anabonera rwose kubereka Cynthia nk'umugore we mushya ndetse nk'umuntu ugiye kumurerera umwana w'imfura we Brian. Sam na Brigitte byarabatunguye cyane, ariko nabo bishimira yuko Brian agiye kurerwa na Cynthia mushya wahindutse. Cynthia wemeye kuba mwiza, Cynthia washyize agapira hasi. Ubwo bidatinze umwana yavanye ku ishuri na ASAP, ubundi bamwereka umuryango mushya agiye kubamo, ndetse kandi banamusezeranya kuzakomeza kumuba hafi no kumwishyurira amashuri nk'uko byari bisanzwe. Mbere yo kujyana umwana ariko nanone habanje kuba akantu kameze nka karori, banywamo rwose bishimira inkuru nziza z'uko bose abagore babo batwite, kuko Kingsley nawe yari yabiketse yuko ashobora kuba atinda Cynthia, ubundi akaziki barakanyuka ko kumugwa inurore. Umunezero uragaruka, ibibazo Cynthia yagiranaga na Brigitte birangiriraho. Hashize igihe Brigitte na Sam baje kubyara umwana w'umukobwa mwiza cyane kubi, bamwita Usa na se Samuela Brita, umukobwa mwiza cyane wasaga nka se kubi. Cynthia koko yarahindutse maze aba umumama mwiza cyane rwose ushima Imana. Umwana wa Kingsley amurera neza cyane nk'uwe nk'uko yabimusezeranyije, ndetse nawe aza no kumubyarira umwana mwiza cyane w'umukobwa maze bamwita irasubiza Ashley Cynthia. Burya kuko ibintu byose birashoboka mu buzima, nubwo mu Kinyarwanda baca umugani ngo ihene nziza nawe izirikaho imbiri, ariko burya biba binashoboka yuko iyo hene nziza ishobora guhindura iyo hene mbi. Hari igihe mu buzima rero umuntu acirwaho iteka, abantu baramushyize mu gatebo kabi nk'aho azakagumamo. Burya rero Imana niyo izi ibintu byose ku muntu, ni nayo kandi bimufiteho umugambi. Umuntu yahinduka isaha ku isaha akagutungura, na Cynthia nawe aruzi yuko yahinduka. Iyi nkuru niba warayikunze kuva ku itangiriro, ndagira ngo mfate uyu mwanya ngushimire, ndetse kandi nanakwihanganisha kubwo kukubwira yuko irangiriye aha. Tuzakomeza kubana mu zindi nkuru z'urukundo mbafitiye kandi nziza kubi, mbabwira yuko iyi ngiyi ari ahangaha irangiriye nizira yuko hari iki isi izihinduye mu buzima bwawe. Nitwa Alpha Sam nk'uko bisanzwe, reka dusubire mu zindi nkuru z'urukundo mbagezeho umunsi ku munsi. Make sure subscribe. I love you guys.